Ubushakashatsi bugaragaza ko u Rwanda rwatangiye guturwa mu mwaka w'igihumbi imbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Rwaje kwitwa igihugu mu mwaka w'igihumbi na 1991 umwami wa mbere akimara kwima ingoma. Bitandukanye n'ibyo benshi bibwira ko umuziki waba warazanywe n'abamisiyoneri, bitandukanye n'ibyo benshi bibwira ko umuziki waba warazanywe n'abazungu. Reka duhere mu rugo kwa Gihanga Ngoma Ijana akimara kwima ingoma, ubwo bifashishije ingoma, ikembe n'umuduri. Yewe no mu miryango mito ndetse n'imiryango migari y'u Rwanda, mu muco nyarwanda bigaragaza ko umuziki n'u Rwanda bitigeze bitandukana habe na gato. Reka nguhe ikaze wowe nteze amatwi muri aka kanya. Muri iki kiganiro turibanda ku ruhare rw'umuhanzi, aba producer ndetse n'amastudio bagize uruhare mu iterambere ry'umuziki nyarwanda guhera icyo gihe kugeza magingo aya. Abamisiyoneri baza mu Rwanda, umuziki w'u Rwanda wari ufite amanota 3. Ayo manota ni nayo bakoreshaga mu buryo bwo gutarama, bakubita ingoma, bacuranga n'imiduri, bavuza n'ikembe. Ntabwo byoroheye abamisiyoneri kuba bahindura imitwe y'abanyarwanda b'icyo gihe kugira ngo biyumvishe ko bagomba gucuranga umuziki uhuye n'amanota 7 nk'uko tubikoresha uyu munsi. Nkiza umwanya nkumara amatsiko kuri iki cyegeranyo kigiye kugaruka ku rugendo rw'umuziki nyarwanda kuva u Rwanda rwakwitwa igihugu kugeza magingo aya. Umunyamakuru Bazili Uwimana kuri Kigali Today mu nyandiko ye yo kuwa 5 Ukwakira 2014 agira ati: bitandukanye n'ibyo benshi bibwira ko umuziki waba warazanywe n'abazungu mu Rwanda, amateka yerekana ko kuva kera abanyarwanda bagiraga umuziki wo gutarama, babyina, baririmba ndetse bakavuga n'ibisigo. Ibi bigaragaza ko u Rwanda rwagiraga umuziki kuva kera na kare. Mwandiko w'iyi nkuru arakomeza agira ati: abazungu basanze mu Rwanda umuziki w'abanyarwanda utandukanye n'uwabo. Nkuko nabikubwiye hejuru, umuziki w'abanyarwanda wagiraga amanota 3 gusa, mu gihe umuziki w'abazungu wagiraga amanota 7 nkuko tubizi ubu ngubu uyu munsi. Gusa ibi ntago turi bubitindeho. 1986 abazungu bagera mu Rwanda bahinduye byinshi, yewe no muri muzika ntibahatanzwe kuko basanze abanyarwanda bafite umuziki, bahimbaga indirimbo zabo batagendeye ku inota na rimwe rya muzika. Gusa ibyo ntibyababazaga gukora umuziki kuko bahimbaga indirimbo zerekeye ku ntambara, urukundo, ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Akaba n'umwanditsi w'inkuru ku kinyamakuru Umuseke mu nkuru ye kuwa 3 Ugushyingo 2011 aragira ati: mu njyana zabaga mu Rwanda habagamo injyana zituje, mu zituje habagamo ibihozo ndetse n'ibisingizo. Mu njyana baziririmbaga habagamo abaterambabazi. Mu ndirimbo za kera zamenyekanye harimo nk'iyo bita Bagore Beza, Nta Munoza, Bene Imana n'izindi nyinshi cyane zamenyekanye ntabashije kukubwira aka kanya. Uko igihe cyasimburanaga n'ikindi, abanyarwanda bagiye bagira umuco wo kwigana, bagenda bigana injyana zo muri Zaire, Congo, Kinshasa y'ubu ngubu. Urugero twatanga ni nka Orchestre Impala n'abandi bakoraga injyana nk'izo ngizo. Gusa uko igihe cyagiye kizana, haje kuza injyana ya reggae yaturukaga muri Jamaica, usangamo abahanzi nka Natty Dreads n'abandi. Uyu munsi ntituri butinde kuri gakondo, turavuga kuri muzika zigezweho, turibanda ku muziki ugezweho magingo aya. Wowe turi kumwe, komeza ntize umwanya, ibindi ubindekereka nkunyuremo amwe mu mazina mbere yuko ntangira iby'uru rugendo rwa muzika twakwita igezweho muri iyi minsi. Amwe mu mazina yagiye yumvikana kenshi mu ntangiriro zarwo. Muri ayo mazina turasangamo umuhanzi nka Rafiki, Miss Jojo, DMS, MC Mahonbon, Riderman, Kitoko, Senderi, Makoni Koshwa, Casanova, Ngeruka Faisal, groupe nka KGB, The Brothers, abahanzi nka Kamishi ndetse n'izindi groupe nka Tuff Gang yazanye umuziki wa rap mu Rwanda. Muri ayo mazina tuvuze hejuru yararurwanye, rwari urugamba rutoroshye, dore ko nta bitangazamakuru by'imyidagaduro byarangwaga mu Rwanda. Ibihangano byabo byanyuraga kuri televiziyo y'u Rwanda yonyine, ndetse amaradiyo yewe nayo yari make cyane. Ibihangano byabo byanyuraga kuri radiyo y'u Rwanda na televiziyo y'u Rwanda. Ibindi binyamakuru byigenga byagiye biza nka Contact FM, Flash FM n'izindi zagiye ziza nyuma. Urugendo rwa muzika nyarwanda rwari rugoye kuko rurasa nkaho rwatangiriye ku murongo wa FM. Ibihangano byose by'abanyarwanda twabyumvaga kuri radiyo twifashishije umurongo wa FM. Nta bindi binyamakuru byabagaho usibye televiziyo y'u Rwanda, ibindi byagiye biza nyuma. Ubwo nawe uribaza ukuntu ikinyamakuru nka radiyo cyakwamamaza umuhanzi akatumbagira akagera ku rwego nk'uru nguru turi kubona uyu munsi. Ntabwo byari byoroshye. Indirimbo bazitwaraga ku masede
yewe hakabamo n'amarisike yo kuba zabura. Uko ibihe byagiye biza, TV stations zimaze kugenda zigwira ndetse yewe n'amaradiyo agenda yiyongera, niko iterambere ryagendaga riza, abanyamakuru nabo bariyongera baba benshi, uruhando rwa muzika rugenda rurushaho kuzamo abahanzi ndetse barushaho gukora cyane ibikorwa, bagenda batugezaho ibikorwa byinshi. Ndagenda nkunyuriramo amwe mu mazina y'abanyamakuru bakomeye bagiye bafasha abahanzi nyarwanda kuzamura urwego bagatumbagiza amazina yabo ku rugero ruri hejuru. Muri abo banyamakuru b'imyidagaduro bafashije abahanzi gutera imbere, muri abo banyamakuru b'imyidagaduro bagiye bazamura impano z'abahanzi benshi batandukanye, harimo nka Ali Sudi, Kamishi, nka Uncle Austin, harimo MCP, Paxson ndetse n'abandi bagendaga bakorera ku maradiyo atandukanye. Urugero nka Ali Sudi, ntawakibagirwa ikiganiro yakoze cyagiye kinyuramo ibyamamare byinshi nk'ikiganiro Isango na Muzika, n'ubu ngubu muracyacyumva. Ntabwo twakwibagirwa Salus Relax, ntabwo twakwibagirwa umunyamakuru nka Mike Karangwa, ntabwo twakwibagirwa ibiganiro bitandukanye nka Salus Top 10. Umunyamakuru MCP kuri Contact FM yagize uruhare rukomeye muri hip hop nyarwanda kuyizamura mu buryo bwihuse cyane, kuko hagendaga hanyuraho impano nyinshi zitandukanye. Tutibagiwe Paxson nawe wakoraga kuri Radio 1. Sinavuga ku itangazamakuru ngo nibagirwe umunyamakuru DJ Adams waje ari kontre y'abahanzi bari bariho icyo gihe, agenda avuga ko bashishura ibihangano byabo mu byo baririmba bakagenda bazana byo mu mahanga bari byo batuzanira. Urugero yagendaga avuga ku bahanzi bari bagezweho muri iyo minsi, yagiye avuga ku bahanzi bari bagezweho muri iyo minsi nka Medina The Ben, agenda avuga ko nta mwihariko uba mu bihangano bari bafite, gusa ntabwo byagiye bica intege, buri umwe yari afite intego ze muri icyo gihe. Gusa ibyo yavuze ntabwo byagiye bica intege abahanzi bamwe na bamwe, kuko buri wese yabaga afite intego agomba kugeraho. Ngarutse kuri DJ Adams, nawe ibyo yakoze ni akazi katoroshye, kuko yagiye aha umurongo bamwe na bamwe ubona ko umuziki nyarwanda nawo ugomba kwigaragaza umuco nyarwanda mu iterambere ry'umuziki nyarwanda aho waba uri hose, ndetse agenda ababwira ko nta terambere na rimwe bagira igihe cyose bari gukora ibintu bisa n'ibyo mu mahanga. Muri urwo rugendo reka tugaruke ku ruhare rw'amasitudiyo atunganya umuziki mu buryo bw'amajwi. Studio yabimburiye izindi mu buryo bw'amajwi yatunganyaga umuziki ni studio yitwa One Way, yari y'umugabo Happy, yatangiye yitwa S&H Record, yakoreragamo producer benshi cyane batandukanye, abo wagiye wumva kenshi cyane mu muziki nyarwanda ndahamya ko bagiye baca muri One Way. Iyo studio yakoreyemo producer nka JP Lick. Iyo studio niyo yakoze indirimbo ya Diplomate yitwa Umunsi Ukeye afatanyije na Lick, ndetse yewe ikora indirimbo yitwa Umuhoza Puff G. Yakoreye abahanzi benshi harimo Riderman, yakoreye indirimbo yitwa Zamubandi, yakoreye n'abandi bahanzi benshi harimo nka itsinda rya UTP Soldiers. Yakoze indirimbo nyinshi harimo nk'i Jackson Dado yitwa Ubona Kurinde. Reka nkunyuriremo mu bw'amastudio yabanje mu Rwanda. Nkuko nabivuze hejuru, studio yabanje mu Rwanda yitwa One Way, iya kabiri yitwa Unlimited Record, iya gatatu ni The Focus, studio ya kane ni Hope Street Studio yakoragamo producer JP, indi yakurikiyeho ni Bridge Record ya Jack Uwizeyimana. Iyi Bridge Record niyo yakoreragamo aba producer nka Junior, Celebs Music Studio, Ibisumizi bya Riderman na Road Studio, Kina Music, Top 5 Sai y'uwitwa Patrick Uwineza. Contact FM nayo yagiraga studio irecordinga imiziki yakorerwagamo n'umuproducer witwa JP. Cool Vibes y'umugabo witwa Maître Jado, n'izindi nyinshi zitandukanye ntabwo nazivuga ngo nzirangize muri short documentary ndi kukugezaho, gusa uzakomeza kubana nanjye mu bice bizakurikiraho, ndabizi neza ko nzagenda bikugezaho. Tuvuze ibya muzika nyarwanda ntabwo twakwibagirwa abapromota bagiye bazamura urwego rw'umuziki nyarwanda, bakagenda bawukundisha abanyarwanda ku rwego ruri hejuru cyane. Muri abo bapromota ntabwo wakwibagirwa abo bita DJ Bob, DJ Zizu, K-John, Patikope n'abandi. Mu 2010 naho muzika nyarwanda yajemo izindi mpinduka ku buryo bugaragara, hatangiye kuza amagenerasiyo, niyo navuga ko ari generasiyo na kiti ya gatatu mu muziki nyarwanda. Sinzi uburaya no kunywa amatabi, ibyo ni ibigarukwaho kenshi muri uruganda rwa muzika nyarwanda. U Rwanda hagiye uvugwaho byinshi ku bawukora, harimo nka ruswa y'igitsina, gukoresha ibiyobyabwenge, hari abo byahira inyenyeri yabo iramurika,
hari nabo byanze bibutsa ariko bavuze iki ni ikiganiro kibanze ku muziki nyarwanda muri rusange. Wakoze kubana natwe. Iyo ari ubwa mbere ugeze ahangaha ntugende udakoze subscribe, dukomeze twagure umuryango mugari wa Bwizi Entertainment. Njye waguteguriye nkanakugezaho iki cyegeranyo nitwa Bwizi. Wakoze kubana nanjye, Imana ikurinde.